Ndagusuje cyane ukomeza gukurikira Pamakyo TV. Ni iby'ingenzi cyane iyo uhisemo ino video. Rwose uba uri umuterankunga wa mbere. Mu ntangiriro z'umwaka wa 2017 nibwo ikipe isanzwe ikomeye ku isi ikomoka mu Butaliyani ariyo Juventus yahinduye ikirango cyayo. Icyakora bamara guhindura icyo kirango si benshi babyishimiye, kuko abafana bayo bavuze ko ikipe yayo itakaje umuco gakondo bari bamenyereye. Ese mu by'ukuri ikirango hari ikintu gikomeye gisobanura mu mibereho y'ikipe? Ngiye kukwereka bimwe mu bisobanuro byimbitse ku birango by'amakipe mukunda muri benshi. Ese uriteguye? Twagiye. Reka duhere kuri Juventus n'ubundi. Juventus ijya guhindura ikirango cyayo yabikomoye ku ntero ivuga ngo ubuzima bushingiye ku mweru n'umukara. Aya mabara niyo yaranga ikipe yayo yo mu mujyi wa Turin. Ubwo baherukaga guhindura ikirango hari mu mwaka wa 2004. Babikoze ngo bagamije kongera umubare w'abafana yaba mu Butaliyani ndetse no ku isi hose. Iyi kipe izwi ku kazina ka Old Lady. Ubuyobozi bwayo buvuga ko igihe cyose bafashe umwanzuro wo guhindura ikirango baba bagamije gushyiraho udushya ndetse gukora ikintu kibereye ijisho. Icyakora ibyo bahindura byose ntibagomba gukora ku mabara y'ikipe, umweru n'umukara. Bemeje ko ubwo baherukaga guhindura ikirango cyabo bakagikuramo inyuguti ya J yerekana Juventus, ngo bari bagamije ko buri muntu wese azajya abona iyo nyuguti azajya ahita yibuka Juventus ku mutima. Ya Juventus ku mutima. Okay, noneho twagiye kuri AC Milan. AC Milan iyi kipe nayo iri mu zikomeye mu Butaliyani, dore ko ariyo ya kabiri ifite ibikombe byinshi. Ibikombe 7 byose bya Champions League i Burayi nyuma ya Real Madrid yo muri Espagne. Ikirango cya AC Milan kirimo ingabo iri mu mabara agizwe ibendera ry'umujyi wa Milan. Harimo kandi umusaraba w'umutagatifu George. Uyu nawo ngo ukaba warahoze ari ikimenyetso gikomeye gisobanura umujyi wa Milan. Iyi kipe yambara amabara y'umukara n'umutuku, ngo ibi bikaba bisobanura umuriro ndetse n'igitinyiro. FC Barcelona. Iyi kipe yo muri Espagne nayo ifite ikirango kimaze kwiyandika mu mitima ya benshi. Iki kirango nacyo cyagiye gihinduka kenshi kuva mu mwaka wa 1910. Iki kirango kirasobanutse cyane ku bantu bakurikira ikipe, kuko kigizwe n'uruhande rurimo amabara y'umutuku n'umuhondo asobanura ibendera ry'intara ya Catalunya iyi kipe ikomokamo n'ubundi. Harimo kandi amabara y'ikipe ubururu n'umutuku. Hakazamo kandi wa musaraba wa mutagatifu George, kubera ko ngo yari ahagarariwe n'uwo mujyi wa Catalunya mu bihe bya kera. Kwambara amabara y'umutuku n'ubururu byazanywe n'umwe mu bashinze ikipe witwaga Joan Gamper wo mu Busuwisi, ndetse akaba yaranafanaga ikipe ya FC Barcelona, ndetse akaba yaranafanaga n'ikipe yitwa FC Basel nayo bizwi ko yambara amabara nk'ayo Barcelona yambara. Bwa mbere mu kirango cya Barca bandikagamo CFB, Club de Football Barcelona, ariko byaje guhinduka kuko abanyakatalonye bavugaga ko biri mu Cyesipanyol kandi bafite ururimi rwabo, nibwo baje guhindura biba FCB, Football Club Barcelona. Real Madrid. Ikirango cya Real Madrid urebye ntikiyoberanye cyane. Iki kandi nta nubwo cyakunze guhinduka cyane kuva mu mwaka wa 1920. Iyo kirebye ikintu cya mbere ubona ni inyuguti MCF ubonamo, zisobanura ngo Madrid Club de Football. Iki kirango cyazanywe n'umwami Alfonso wa 13 wahaye uburenganzira ikipe ikaba iy'ubwami Royal Madrid cyangwa se Real Madrid mu rurimi rwabo. Ikirango cyabo ni nabwo cyashyizweho ikamba ry'umwami, ariko ryaje gukurwamo ubwo bwami bwavagaho mu mwaka wa 1931. Mu mwaka wa 1941 ikamba ryaje kugaruka ndetse bongeramo ibara rya zahabu ryasobanurwa umujyi wa Castillo, ikipe yashingiwemo bwa mbere. Gusa iryo bara ryaje guhindurwamo ubururu nyuma. Iyi kipe kandi mu rwego rwo gukora ubucuruzi yaje gukura umusaraba wabaga mu kirango cyawo mu 2014 mu rwego rwo kugira ngo bigarurire amasoko anyuranye mu Barabu badashyigikira ubukristo n'imisaraba yabwo. Iyi kipe ikomeye kurusha izindi mu Bwongereza ikundwa na benshi cyane ku isi. Mu kirango cyayo hashushanyijemo igisiga kinini, ariko abantu benshi usanga batazi icyo gisobanura. Iki gisiga burya ngo cyabaga mu mujyi wa Liverpool ndetse bakita Liverbird. Mu kirango cy'iyi kipe kandi habamo amagambo "You will never walk alone", asobanura ko iyi kipe itazigira iba yonyine, bivuze ko ari abafana bayo babivugaga. Hagiye kandi hagaragaramo ibisa nk'umuriro, aha ngo bisobanura ko ari abantu bapfuye mu mujyi wa Hillsborough. Maze nyuma hakazamo n'igihe ikipe yashingiwe mu 1892. Chelsea. Ikirango cya Chelsea cyagiye gihinduka cyane mu myaka 100 ishize. Kuri ubu icyo bakoresha cyashyizweho bishingiye ku byifuzo by'umukire Roman Abramovich, usanzwe afite ikipe nka nyirayo. Intare iri mu kirango cya Chelsea ihagarariye umugabo wabaye perezida wa mbere w'iyi kipe. Harimo kandi icumu rifashwe n'intare rihagarariye agace k'iyi kipe yavukiyemo. Hakazamo indabo z'iroza zisobanura Ubwongereza. Chelsea. Twagiye kuri Manchester United izwi nk'amashitani atukura. Iyi kipe yahoze yitwa Newton Half Football. Ibyo wari ubizi se? Izwiho kuba yo kipe ya mbere yatangiye gukina ku munsi wo ku cyumweru. Iyi uko imyaka yakomeje igenda, abayiyoboye bemeje neza ko izina ryayo ritayikwiriye. Iriya shitani ifashe icumu rero ngo byose byavuye ku bwato bw'intambara bwo mu mujyi wa Manchester, ndetse ngo kuba iyi kipe yambara umutuku bisobanura imbaraga, naho umuhondo usobanura ubwitange butizigamye. Iyo niyo Manchester United. Arsenal ubusanzwe ikipe ikomoka mu gace kazwi nka Borough of Woolwich. Aka gace ngo kagiraga igisirikare gikaze ndetse gutwara ku rugamba ngo byari umuco baturukaga muri aka gace. Uretse aha kandi habaga ububiko bw'intwaro za leta. Uko kuba ikipe ikomoka mu gace kabikwagwamo intwaro zikomeye ngo byatumye mu kirango cyayo hashyirwamo imbunda za kera zari zikomeye cyane mu kurasa. Bayern Munich. Iyi kipe ikomoka mu Budage ni imwe mu zikomeye ku isi. Icyakora ni imwe mu zifite ikirango cyoroshye cyane. Mu kirango cy'iyi kipe harimo izina ryo mu Kidage Bayern Munich, ndetse n'amabara y'ubururu n'umweru ahagarariye intara ya Bavaria aho iyi kipe ikomoka. Ku bindi bintu benshi mwibaza harimo n'igisobanuro cy'inyenyeri y'amakipe menshi aba afite ku myenda yabo. Ubundi ziriya nyenyeri zisobanura umubare w'ibikombe b'ikipe iba imaze gutwara. Gusa imyenda ijya nyenyeri bitewe n'irushanwa bari gukina. Kugira ngo ubyumve neza, niba amakipe agiye gukina Champions League, urugero nka Barcelona na Bayern Munich, Barcelona izambara inyenyeri 5 ku myenda kuko ifite Champions League 5, naho Bayern yambare Champions League 6 kuko ifite Champions League 6 n'ubundi. Nubona ikipe nta nyenyeri ifite ku mwenda, biba bisobanuye ko itaratwara icyo gikombe na rimwe muri iryo rushanwa. Gusa ibi bikunze kuba mu marushanwa mpuzamahanga, kuko mu bihugu imbere usanga amarushanwa afite amategeko yaho agenderaho. cyangwa se afite amategeko yayo yo kwerekana umubare w'ibikombe ikipe yatwaye. Yes, ndagushimiye cyane wakomeje gukurikira ino video ndetse ukaba ugeze ku musozo. Ese ni ikihe kirango cyagutangaje cyane kurusha ibindi byose mu byo nakubwiye, cyangwa se harimo icyo nahavuze? Byose urabimbwira muri comment. Ikindi ni uko ukomeza kugira ibihe byiza no gukurikira Pamakio TV, ukomeze ukore na subscribe ndetse like, usangiza n'abandi kwa kundi nyine.